tutangire mbabaza basuhuza kandi nshaka yuko mwatubwira muri makeya navuga mwiyondora ariko mu magambo makeya mwitwa bande urangira mu bwinshi twebwe ni ibyo n'abana banjye icyo ushaka kumenya ni iki ukuntu introduction ya ukuntu nitwa Serviliyani Sebasoni yarashatse kubivuga muri make sinya SMS nta muntu wagize ngo byambuye abandi ariko naratanze uzi ko ejo hari imyaka 20 bahimbye SMS yewe maze imyaka 80 nitwa niyo yani Manzi Sebasoni Manzi ntabwo aririmba no ariko ye mutatanya avuga ibya authenticité kwitwa izina rya kabiri narabishimye cyane ntabwo nagombye gushaka kure burya n'abanyarwanda ntibagomba gushaka kure nubwo bitari bimwe ibyo ntibireba nshaka kumenya rwose iyo umwana yavukaga kera mu Rwanda ahashiraga iminsi noneho bakamwita izina ntabwo bamwitaga izina rimwe bamwitaga amazina abiri rimwe rigafata irindi rikibagirana nyina w'umwana yarasohoka akicara mu muryango nta muntu bavuganye se w'umwana agasohoka hanyuma agahindukira nyina w'umwana yabona se yinjiye ati mubwire inkuru nziza ufite umwana ese ni umukobwa n'umuhungu ati ni umuhungu akamwita nk'amazina abiri akamwita nka Serviliyani Manzi noneho akabona kuvugisha abandi akabona kugira icyangwa akabona kugira icyo akoza ku muntu hanyuma ibyo ngibyo byaribagira uyu munsi rero batumiraga n'abana bo muri ako karere ngo baze icyo bitaga kurya ubunyando mu by'ukuri bazaga kwita umwana izina umwana yazanaga amazina abiri maze bakabagaburira bakabaha ibintu byinshi cyane kurutaro n'iki bakarya bakanywa abana banywa hanyuma rero bagatangira kwita amazina abagira ubwoba bagatangira kudagadwa bakababaza bati umwana yitwa ati ni iryo yatinye kugira ikindi avuga ati ubundi yamwitaga amazina abiri habaga rero ubwo muri abo bana hari uvuga izina bagasanga arishimishije cyane ayo se w'umwana yamwise akibagirana bakaza bakomeza kumwita iryo zina byabaga banabyo noneho rero bukiye mu Budaha ahantu haba abana b'intwari Nyange misiyoni ya Nyange iri ku birometero nka 3 ariko nta misiyoni twagiraga hari amashuri make kugira ngo wige agombaga kujya kure cyane kureba umuntu mwamenya nugacumbikayo ukiga ariko siko byagenze nuko nanga gutandukira nari ngiye kuba M23 byambaga hato uricyo gihe ababiligi mu magambo make boherezaga abanyarwanda bavuga ko u Rwanda rutuwe cyane ngo bakohereza abanyarwanda kujya gutema ishyamba ryo muri Kivu ya ruguru ariko umushefu batuye uzohereza abangaba 30-40 kurikije batwara nawe akabanza akoherezwa muri yose cyane cyane abatamushobokeye ku musozi we cyangwa se abo bangana uzizangano z'abanyarwanda uzabagaho nuko rero umubyeyi wanjye arambwira ati ntujye mu ishuri uyu munsi yari azi ko sushefu ashaka gufata papa kugira ngo nawe umwohereze igishari ariko icyo ntiyabimbwiye noneho mureba ku jisho
za gutoroka nigira mu ishuri twicaye mu ishuri twari dufite ishuri dufite inzu y'amatafari ariko ubwo twicaraga hasi bwose kugira ngo tutanduza imyenda tukabanza kubeyura tukayikuraho tukicara rero kubona mbona sushefu mu idirishya ampamagara mu izina banyitaga icengeri ry'abana ati ngwino ugiye kuba umusirikari Kongo ndasohoka usohotse nsanga ari kumwe na papa nsanga papa yumiwe nuko turaboneza dufata inzira sinasubira iwacu ku maguru turaboneza za Rubengera turacumbika tukana ku Gisenyi tugana muri Kongo ya ruguru hanyuma bakuru baje inama tugeze Rubengera bene wacu amfata bati reka so agende wenyine nawe uguma hangaha uracyari muto nari mfite imyaka 9 muri 1931 nuko ni imyaka 9 ngira ngo nimambara neza ngumaho hanyuma banyohereza tushyira hamwe turi batatu ababyeyi batatu twubakira ikiraro imurunda tukabayo tukiga bakatugemurira hagati aho rero papa ngeze igishari ni shefu bibiri bategekaga abatutsi Rwanda ntabwo bashobora guhinga gishari ati subirire mu Rwanda nuko aragaruka nuko rero ntashoboye kuba M23 kuko bariya n'abana cyangwa abuzukuru babo ntabwo boherejwe n'u Rwanda boherejwe na colonisation belge nuko niga kuri primaire nyirangije njya mu seminari imyaka 13 yari imyaka 6 nabatirijwe mu ishuri bakwigisha gatikisimu wayimenye bakakubatiza utarimenya wagira mu mwaka wa 4 primaire bakakubatiza hanyuma nje mu Kabgayi ubundi bahavaga bajya mu Nyakibanda bashaka kuba abaseminari twoherereza mu seminari nshya y'Iburasira Burundi ngo kuko ubutarangira taregeye gusaseredoti cyane ndumva Nyakibanda bayiharira abiga teologiya twe tujya kwiga filozofiya kandi ntibatwambika ikanzu kandi ubundi barambaraga amakanzu turiga imyaka 3 ubundi maze imyaka 6 i Kabgayi 3 Iburasira ariko wacu bari bambwiye bati uzamara imyaka 3 gusa mu seminari ntoya numara kumenya igifaransa nk'icyaburabyo urabyo baramuzi mu Rwanda byitondeke uzaze duha akazi none imyaka 3 ishize numva ashaka gukomeza Munyakibanda nabyo nsanga bitamwiye cyane shaka ukuntu nakora ikindi negera abayezuiti ntabwo nkunda benshi ntibabizi muri iminsi mike 54 nubwo ubwo turi muri 54 abakunda ibyo bita anecdote dukuru duto Munyakibanda nahamaze amezi 3 nigishwa n'umuntu witwaga Perode munsi mwarimu nari mfite harimo na Perode kandi muri icyo gihe rero namenyanye na Kayibanda byaba birebire cyane tubona namuzi rwose ambwira ko agiye gushyiraho umutwe wa politiki w'abahutu gusa ambwira ko azabagiriye nabi u Rwanda akamubwira ati kambwira mu Gifaransa ce sera plus clair ainsi ndamusezera ko twongeye kubona ahantu ndagenda majority nigayo umwaka umwe hanyuma anyohereza mu Bubiligi 56 sanamije niga imyaka 2 ya university namije nta kindi cyari gihari
habaga imyaka 2 gusa cyo bitaga candidature leta y'universite kuko rero seminari itatangaga diplome ababiri bemera nagombye gusubira muri Afurika kugira ngo imyaka 2 yanjye nimara imyaka 2 muri Afurika izaba imaze guhuguta iwanye na diplome yo kwinjira muri lisansi. Ndagenda nigisha muri Congo hafi ya Leopoldville igihe ababiligi n'abanyekongo barwana mu kwezi kwa mbere muri 1959 nari mbari muri Leopoldville turi muri vacances kuri Noheli ndahava njya kwigisha Bujumbura ngerageza kujya muri Risaka baranyongera yakwigisha Bujumbura kwigisha Ikinyarwanda kuko nta wundi munyarwanda bari bafite kandi bigaga Ikinyarwanda muri college du Saint-Esprit abanyuma bigishije birandambira no kwigisha biranandusha cyane noneho njya gushaka kandi kazi muri leta ndamanuka muri Bujumbura haruzi aho bita Grand Bureau ibipapuro nabyikanga hanyuma muri 1960 bagiye ko birukana ababiligi rero turabakira benshi cyane Bujumbura bitera ubwoba Burundi bati igitumye abanyekongo twirukana nuko twamenye uburyo bwo kwiga university noneho ubwo dushaka guha u Rwanda n'u Burundi independence muri 1962 dukwiye kubashyikiriza muri university baduha za buzu gusa n'utayisabye bakayimuha amaborozi y'imyaka 2 kuko narinjira kugira ngo ngire lisansi nibwo naje bwa kabiri mu Bubiligi njya Leuven abo abaframa n'abari bataratandukana university yari ikimwe niga rero kiratini kigiriki igifaransa iki hanyuma mpava nza kwigisha hirya no hino ariko ntabwo ari bose ntabwo twize gusa icyo gihe turiruve twari dufite udutsiko twinshi cyane twibaza ukuntu tuzasubira mu Rwanda tukagira tuti urugero twihaga twagize tuti Ruganzu bamuciye mu Rwanda amaherezo aragaruka natwe tuzasubira mu Rwanda amaherezo noneho dukiri ikintu cyitwa ANR Association Étudiants Nationalistes Rwandais nationaliste yashaka kurwanya ethniciste twebwe turashaka kurwanya nation ntabwo dushaka u Rwanda rwa ethnie imbere y'association n'ikinyamakuru cyacu cyitwaga Parabole tukajya twandikamo bukeye twiganirira turi abanyeshuri nari kumwe na Jean Baptiste Mutabaruka nyakwigendera Rouvrel twembi twinywera inzoga twumva umugore wanda yavuze ngo mu myaka 10 umwana w'umunyarwanda azajya baza ati papa tumututsi niki none tuti haduhaye intego reka natwe tuyemere kugira ngo umuntu tutazibagirana kugira ngo u Rwanda ruzongere urwego uko rwahoze twabigenza duti tumize ikindi kirahure uko tubikirahure tukabitekereza nabyo bikajya biza hanyuma tuti impunzi tuziciyemo ibice 3 abasaza tubafashe bapfe neza abakuru bafite imbaraga bazirwaneho abakiri bato tuzabubakira ishuri nibwo twahinga ishuri yiswe hanyuma Collège Saint-Albert ubwo twumvaga bigije abantu bo kwa Dominique Pire Prix Nobel bajyaga i Bugande bajyaga muri Tanzania bakatubwira amakuru y'impunzi ntabwo twari tuzi rwose muri 1962 nta kintu twari tuzi cy'Ubugande kuba batekereza nta contact twari dufitanye rwose ntabwo twari tuziranye kereka bamwe muri twe bafite ababyeyi bahungiyeyo bajyaga bakaza bakatubwira uko impunzi zimeze n'ikintu noneho twemeza ko tubona ko twemeje ko tuzahinga ishuri
tugira ishyushyu dushaka no kuryita tubona ko umuntu yirike monte africaine tabaruka yigaga philologie romane monte africaine c'est ce qu'on va mutera hejuru no tujye kubwira abandi turagenda tukangura mu kutemberezi bari perezida wacu Louvain turabimubwira twese tamugana rose ari nijuru arabishima cyane bukeye dutumiza abanyamuryango wa Emile ba Louvain bose turababwira aba bantu tuyasta dutumiza bari yeje tumiza ba Bruxelles bose barabishima duhurira i Bruxelles muri Université de Bruxelles twemeza noneho officiellement que association y'abanyarwanda yo mu Bubiligi ihimbye ishuri ry'abana b'impunzi. Iryo shuri buri munyeshuri wo muri université yemeje ko azaryigisha mu mwaka umwe ku buntu kandi kuva uyu munsi buri muntu ku mafaranga ye afata amufasha kwigisha bourse d'études scholarship icyo gihe yari 2,400 azajya atanga buri kwezi 200 kugira ngo iyo shuri tuzarihimbe. nuko kubera ko abo abyitiranya n'ibyibwe Louvain umufurere witwaga Bosco bari bakoze ibintu byinshi cyane yavuze Louvain turimo bishima cyane ubu ngubu ugiye mu Bwongereza nzababonera abarimu rwose n'iki ariko rero nubwo twamuherutse ntabwo twongeye kubona. muri 1962 rero ndangije twemeje ko ishuri noneho ubushe kuri byinshi cyane hari abantu bakoresheje ibizame bashaka abanyeshuri bazaturuka banyakugendera Inyase Rwakarisha ba Gaspar Nyirinkindi muri Tanzania hirya no hino bashaka abantu baziga muri iyo shuri banyohereza noneho i Bukavu ko hari impunzi nyinshi kandi tubona dushobora iryo shuri rishobora gutangira aho ngaho. Nkageze nakirwa n'umuntu witwaga uyu se w'abahungu hari umwe wari ugiye kuba ambasaderi Tokyo Munyakazi niwe wari umutware w'impunzi ati arabishima cyane ati ngwino nje kukwereka abantu igitangaza aza kunyereka abantu b'abadominikani batatu bari Kadutu mbatekereza igitekerezo dufite barayishima cyane bati iryo shuri tuzarifasha byose ari ku mafaranga ari no ku barimu tuzabafasha rwose tuzabashakira amafaranga mu Busuwisi bari Abasuwisi kuri batatu ndetse nimutangira tuzabahera ko tubaha umwarimu umwe muri twe hari umwe nibagiwe izina ryitwaga Badiri noneho ishuri twemeza kuri ibi bibazo ati ikintu kimwe tubasabye ni kimwe gusa iryo shuri rigomba kugira izina ry'umutagatifu umudominikani nabyo murashaka ndi bati Saint Albert ari pour Saint Albert nuko ishuri ryiswe Saint Albert.